Mwiriwe neza, ikaze nanone kuri Easter Crochet. Uyu munsi tugiye kwiga kuboha akampande enye kari mu ishusho ya sticker. Turatangira dukora uruziga. Ubundi dukore amano abiri, rimwe, kabiri. Indi niturangiza ayo mano abiri turayabara nk'inyabubiri ya mbere, ubundi mu ruziga dushyiremo izindi nyabubiri 9, byose hamwe biraba ari inyabubiri 10. Dushoje inyabubiri 10, turafunga uruziga. Turakora amano abiri, ako ayo mano abiri nayo turayabara nk'inyabubiri ya mbere, ubundi muri iryo no dushyiremo iyindi nyabubiri, zibe inyabubiri 2 mu ino rimwe. Noneho iri tegeko muri buri no turajya dushyiramo inyabubiri 2, turajya mu ino rikurikiyeho dushyiremo inyabubiri 2, no muri indi rikurikiyeho inyabubiri 2 muri buri no, paka dushoje umuzenguruko. Ubwo muri buri no ni inyabubiri 2 paka dushoje amano yose dufite. Ahangaha dushoje umuzenguruko, turakora amano abiri nanone, ubundi irindi tegeko aryo ayo mano abiri turayabara nk'inyabubiri 2, dushyiremo indi nyabubiri, noneho ku ino rikurikiyeho dushyireho inyabubiri 1, noneho ku ino rikurikiyeho dushyiremo inyabubiri 2, ku ino rikurikiyeho dushyireho inyabubiri 1,
ubwo ngira ngo itegeko mwaryumvishe ni 2 1 2 1. ino rimwe tugashyiramo inyabubiri ebyiri, ibikurikiyeho tugashyiraho imwe, tukongera inyabubiri ebyiri, imwe, mpaka dushoje umuzenguruko. Ahangaha dushoje umuzenguruko, turafunga, ubundi ni uko nguko kameze. Tugiye ku rindi tegeko, turakora amano 2 n'ubundi muri iryo n'ubundi dushyiremo inyabubiri, ino rikurikiyeho dushyireho inyabubiri imwe, ku rindi no rikurikiyeho dushyireho inyabubiri imwe, noneho ino ikurikiyeho dushyireho inyabubiri ebyiri. Turongera ino rikurikiyeho dushyireho inyabubiri imwe, n'irindi rikurikiyeho dushyireho inyabubiri imwe, irindi no rikurikiyeho dushyireho inyabubiri ebyiri. Kugira ngo itegeko mwaryumvishe ni amano 2 arimo inyabubiri imwe, ubundi ni inyabubiri ebyiri mu ino rimwe, gutyo mpaka dushoje umuzenguruko. Ngaha dushigaje amano 3, dushyiramo inyabubiri imwe, ino rya mbere, irindi dushyiremo inyabubiri imwe, hanyuma igisigaye dushyiremo inyabubiri ebyiri, ubundi duhuze. Niturangiza dufunge neza, dukate ubudodo. Turashyiraho ubudodo bw'umweru,
ubundi dukore amano abiri. Ayo mano abiri turayabara nk'inyabubiri ya mbere, ubundi dukore inyabubiri ya kabiri, dukore amano abiri muri iryo no, n'ubundi dushyiremo izindi nyabubiri ebyiri. Mu ino rikurikiyeho turashyiramo inyabubiri imwe. Mu rindi no rikurikiyeho turashyiramo inyabutatu imwe. Noneho amano ane akurikiyeho turashyiramo inyabumwe rimwe, indi nyabumwe ya kabiri, iya gatatu n'iya kane. Noneho mu ino rikurikiyeho turashyiramo inyabutatu. Mu ino rikurikiyeho dushyiramo inyabubiri, ubundi twongere dukore inguni, dukore inyabubiri ebyiri, imwe, ebyiri, ubundi dukore amano abiri, twongere muri iryo no dushyiremo izindi nyabubiri ebyiri. Mu ino rikurikiyeho turashyiramo inyabubiri, ubundi mu rindi no rikurikiyeho dushyiremo inyabutatu. Mu mano ane akurikiyeho dushyiremo inyabumwe, inyabumwe ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane. Mu ino rikurikiyeho dushyiremo inyabutatu, mu rindi no rikurikiyemo dushyiremo inyabubiri, ubundi twongere dukore inguni, inyabubiri ebyiri, amano abiri, inyabubiri ebyiri, mu ino rimwe. Turakomeza gutyo mpaka dushoje dukoze kampande enye. Reka dutangire n'irindi tegeko. Aho mu nguni turakora inyabutatu, dukore amano abiri, ubundi dukore inyabutatu. Noneho ku mano akurikiyeho yose turajya dushyiramo inyabutatu imwe, kuko dufite amano 12, ubwo ni inyabutatu mu mano 12.
tugeze mu nguni nanone turashyiramo inyabutatu amano abiri, twongere muri iyo nguni dushyiremo inyabutatu imwe, noneho twongere muri buri no dushyiremo inyabutatu imwe. Ko dufite amano 12 tukaba dufite inyabutatu 12, imwe muri buri. Dukomeze gutyo mpaka dushoje umuzenguruko. Ahangaha tugeze kuri indi tegeko ari naryo rya nyuma, turakora aho mu nguni inyabumwe imwe, dukore amano abiri, ubundi twongere indi nyabumwe, noneho muri buri no dushyiremo inyabumwe. Ko dufite amano 18 turakora inyabumwe 14, ubwo ni inyabumwe imwe muri buri no, ubundi twongere dukore inguni, dukora inyabumwe imwe muri buri no mu mano 18, dukomeze gutyo mpaka dushoje.
turakomeza n'inyabumwe paka dushoje akampande enye kacu. Ahangaha dushoje akampande enye nuko kameze. Turafata urushinge, dufate n'ubudodo bw'umukara tuwushyire mu rushinge, ubundi dutangire gushushanya agastika kacu. Gushushanya agastika kacu turareba mo hagati aho ngaho, turebe uwo murongo uringaniye ku buryo ko tugiye guhera ku munwa, ku buryo umunwa uraza kuba uringaniye. Ubundi dutangire tuwushushanye, dukurure urushinge, turakurura ku buryo ubudodo inyuma busigara, kugira ngo bidahita bivamo, bube busigaye inyuma ariko butari burebure cyane, nka gutyo. Niturangiza kuri wa murongo aho ngaho, duhite twongera tudode nk'ibisanzwe, biroroshye. Fata urushinge n'urudodo tubikorane, urebe ukuntu biri bukorohere. Turasubizamo ku buryo kaba kagaragara. Ubundi turashushanya gutyo, dusubizemo, niturangiza dutangire gukora umunwa. Biroroshye kandi birashimishije nyine kubikora kubera ukuntu byoroshye. Turakurikira uwo murongo, ubundi numukora kariya gatambitse twongere turebe umurongo uringaniye na kariya twakoze. Ariko mu gukora umunwa turajya twinjiza urushinge
duhereye munsi, noneho niturangiza dukurure gutyo byegere, ubundi niturangiza tugaruke hejuru. Tugendere umurongo umwe, twongere tuzamure urushinge munsi, twongere duhite turumanurira aho twari tugeze ku kambere. Dukomeze dukurikire uwo murongo gutyo, biroroshye mpaka tugeze ku murongo utambitse uringaniye na kariya ko twatambitse. Komeza gutyo rero mpaka tugeze kuri uriya murongo utambitse. Turakomeza tuzamuke ku murongo umwe mpaka havuyemo umunwa w'agasika useka, gaseka karika gaseka. Ntukibagirwe ko ubudodo duhera urushinge munsi tuzamura gutyo.
tugakomeza gutyo, wibuka ko urushinge turujombera inyuma, tugaruka aho twari twashoreje akambere, tugahita ariho tujomba urushinge. Noneho hano turareba umurongo utambitse uringaniye n'aho twari twakoze uruhande rwa mbere, nabwo duhite dukora urundi ruhande. Ahangaha dukore gutyo, ubundi umunwa wacu tube tuwukoze. Turasubizamo gutyo, niturangiza gusubizamo tugatunganya neza, urabona ko umunwa uvuyemo. Kandi urabona ko biringaniye. Noneho turagahindukiza, ubundi dutunganye ubudodo bw'inyuma, nabwo tubuzirike ku buryo biba ari ibintu bikomeye. Tubuzirike gutyo, ubundi tubukate n'umukasi. Umunwa turawurangije, noneho tugiye kujya ku maso. Amaso rero nabwo turareba kuri uwo murongo utambitse aho twashyize umunwa, turebe hafi y'ako kantu twahereyeho tuboha, duhite tujomba urushinge duturutse inyuma aho ngaho, biringaniye neza n'utwo dutambitse two ku munwa, ubundi dukurura ubudodo. Nababwiye ko dukurura ubudodo ku buryo inyuma dusigarana ubudodo nyine bidahita bivamo, ubundi nako tujye hejuru, duhite tujombamo urushinge turukurure gutyo. Ubundi twongere dusubizemo ku buryo rigaragara neza. Turahera munsi n'ubundi aho twatangiriye, tujomba urushinge, dukurura ubudodo, twongere dusubizemo hejuru aho twari twajombye n'ubundi gutyo. Ijisho rya mbere turarikoze, turajya inyuma n'ubundi tuzirike ubudodo tubone kubukata. Turagira urushinge gutyo tubuzirike, tuzamura urushinge tube turaziritse bien, ubundi niturangiza duhite dukata ubudodo. Niturangiza tujye ku ijisho rya kabiri, n'ubundi tugomba kureba ko biringaniye. Noneho tujye ku ijisho rya kabiri, turebe ko riringaniye n'irya mbere, turebe aho biringaniriye neza. Ndabona ari aho ngaho, nuko turebe ko biringaniye na ka kantu katambitse ko ku munwa, ubundi tujomba urushinge, tubikore nk'uko twakoze ijisho rya mbere.
ubu ngubu dufite agastika kacu, turasubizamo gutyo urudodo, ubundi agastika kacu tube turakarangije. Mwakoze cyane cyane kubana nanjye, umuntu twatangiranye tukaboha mpaka dushoje yagakoze nka gutya kabisa, kandi urabona ko ari agastika gaseka. Mukomeze mukore subscribe, abafite ibitekerezo mubitange, ari nako mubisangiza n'abandi, mubasharinge. ubundi Imana ibahe umugisha, mugire ubuzima